Yesu ashimwe. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ubuzima bwuzuye, tubifuriza kugirwa neza n'Imana. Umwami Yesu abashyigikire aho muri hose, imbaraga z'umwuka wera zibashoboze gukomeza muri urugendo rwa gikristo, cyane cyane wowe warutangiye. Nawe utararutangira, utarahitamo kwizera Yesu ngo kubera umwami n'umukiza, nakubwira ko ari we nzira yonyine itugeza ku Mana. Niwe wapfiriye ibyaha byacu, yikorera ibicumuro byacu, ububi bwacu bwose abwishyiraho. Nta yindi nzira rero, nta bundi buryo, niryo zina ryonyine twahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Nakubwira ngo ufate icyemezo uyu munsi, we Yesu ubuzima bwawe ntabwo uzabyicuza muri ubu buzima bwa none, kandi ntuzanabyicuza kuko uzabana n'Imana mu ijuru mu buzima buzakurikiraho. Umwami Yesu rero abagirire neza. Nongeye gushishikaza we wamenye Yesu kugira ngo wifatanye n'icyifuzo cy'Imana. Imana yifuza nuko abantu bose bakizwa. Niba waramaze gukizwa ukamenya Yesu, hari amahoro wakiriye, uzi ko uzabana n'Imana mu ijuru, reka we kubyihererana ubibwire n'abandi benshi bashoboka. Nakubwira ko ni icyifuzo nyamukuru kuzaba mu bwami bw'Imana, tubigira ibyacu ariko tubibwire n'abandi benshi bashoboka. Nicyo Data yifuza, no ku bantu bose bamenya Yesu, kandi nta wundi azakoresha, ni wowe nanjye n'abantu basanzwe mu mirimo hirya no hino aho tubarizwa, mu nshingano dufite hirya no hino, mu myanya twicayemo, mu kazi, mu mago yacu. Reka tubibwire abantu bashoboka, tubikorere, dukorere ubwami bw'Imana. Nagira ngo igitekerezo cyo kuzabana n'Imana mu ijuru, ishusho y'ijuru ntikave mu bitekerezo byawe, ntikave mu mutwe wawe. Iyo tuyifite mu buzima bwacu bwa buri munsi, biduha imbaraga zo gukomeza mu rugendo, biduha kuhakumbura no kuryoherwa kuzabana n'Imana mu ijuru. Hazaba umunezero utandukanye n'ibindi bintu byiza byose twigeze kumenya, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Reka dusome ibyahishuwe ibice 7, duhere ku murongo wa 9. Ibyahishuwe Yohana ibice 7 kuva ku murongo wa 9 tumanuke gatoya. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara, bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose, bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo, bavuga ijwi rirenga bati agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama. Murongo wa 13, umwe muri ba bakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza nti mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo. Ntibazicwa n'inzara ukundi kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izanagura amarira yose ku maso yabo. Muri iki gice cyangwa muri iki gitabo cy'ibyahishuwe tubonamo amakuru y'ijuru inshuro nyinshi. Uzajya ugira umwanya wo kubisoma wumve umunezero w'abantu bazabana n'Imana mu bwami bw'Imana. Aho ngaho baratubwira ngo bari abantu benshi, abamarayika babibazaho bategereje amatsiko. Abo nta bandi n'abakijijwe, bameshe ibishura byabo cyangwa se bakoze imirimo yo gukiranuka. Ndetse ngo aza kubaza ngo bari abantu benshi ni bande? Undi arambwira ngo niba bandi bavanywe mu mubabaro mwinshi kandi bamesa amakanzu yabo mu maraso ya ntama. Ni ukuvuga ngo bakuye mu mubabaro mwinshi, bashoboye kwiyima iby'isi, hari ibyo bigomye birababaza, ariko bagambiriye kuzabana n'Imana mu ijuru. Nakubwira rero uyu munsi ngo igitekerezo cy'ijuru ntikikave mu mutima wawe, kizagushoboza gusimbuka imitego myinshi y'isi, kizagushoboza gusimbuka ibyo Satani yarateguye imbere yawe, cyangwa icyo imikorere y'isi yariteguye imbere yawe gishobora kuba gifite n'inyungu za none ahangaha. Ariko gutumbira ijuru, gutekereza ku munezero kuzabana n'Imana mu ijuru, bituma tubasha gusimbuka ibyo bineza bya none ahangaha n'ibindi bintu by'inyungu dushobora kubona none ahangaha, ariko binyuranye n'ubushake bw'Imana cyangwa se bitarimo icyubahiro cy'Imana. Rero twebwe abakijijwe n'abandi benshi ushobora kuzabibwira, tuzabana n'Imana mu ijuru, tuzaba mu munezero udashira, aho Imana izahanagura amarira ku maso yacu yose. Ni umunezero tutabasha kugereranya, kwifuriza kuzawubamo no kutagira ikintu na kimwe cy'iyisi cyakubuza kuzaba muri uwo munezero, uko cyaba kingana, uko cyaba kibengerana, uko cyaba kirabagirana. Ubwiza n'icyubahiro byaba biguhaye none ahangaha ntibizagutandukanye kuzaba mu cyubahiro cy'iteka, mu munezero w'iteka hamwe n'Imana. Imana yacu itugire neza, tubitekerezeho umunsi ku munsi. Iyo tubitekerejeho umunsi ku munsi bituma uru rugendo turubasha, bituma tutarangara. Iyo biturangaza bibaye byinshi, tumenya guhitamo igikwiriye, tukagira umwanya wo kubana n'Imana, duteganya, dutekereza kuzabana n'Imana mu buryo buhoraho. Imana yacu ibagire neza kandi bakomeze aho muri hirya no hino, yaba umunezero w'akanya gatoya, yaba icyatuma urira cy'akanya gatoya,
ndakita akanya gato kuko cyo ntabwo gihoraho, ariko kuzabana n'Imana cyangwa kuzatandukanywa n'Imana byo bizaba ari ibintu bihoraho. Reka rero ibya none, umunezero cyangwa ikibabaje ntibikubuze kuzabana n'Imana mu ijuru. Imana yacu tugire neza, Umwuka Wera arahari kugira ngo adushyigikire, adukomeze. Abizeye Kristo bose bahawe Umwuka Wera kugira ngo abashyigikire, abakomeze muri uru rugendo. Ni nk'ingwate, ni umuntu twahawe kugira ngo agumane natwe, ni Imana iri kumwe natwe kugira ngo idushyigikire, idukomeze. Azatandukanywa natwe cyangwa azava mu isi, ariko itorero ryazamuwe ryasanze umuremyi waryo. Imana yacu ibagire neza kandi igukomeze mu byucamo ibyo ari byo byose. Nongeye kugira ngo bibe ibyiza, bibengerana, biryoshye, ntibizagutandukanya no kuzabana n'Imana mu ijuru, kuko biryoheye uyu mubiri, biryoheye none, ariko banze upime urebe niba ari nabyo bijyanye n'ubushake bw'Imana, cyangwa atari ikintu cyazakubuza kubona Imana no kubana nayo mu buryo buhoraho. Nikiba ari ikintu kibabaje nacyo, wibuka ko ari ikigihe gitoya, kuko ubuzima bw'iteka tuzaba ahantu hataba umubabaro, hataba kurira, hataba gusuhuza umutima. Icyo nacyo ntikigutandukanye n'urukundo rwa Kristo, ngo wishakire inzira mu buryo butari bwo. Umwami Yesu agushyigikire kandi aguhe imbaraga. Ndifuza ko uyu munsi tuganira, ikiganiro cyacu turagishingira tuvuga ngo ubusabane buhoraho. Ubusabane buhoraho n'Imana yacu mu by'ukuri ni ryo banga ryo kugira ubuzima bwa Gikristo butsinda, buryohewe, bwuzuyemo amahoro adashira, bwuzuyemo kugubwa neza. Nuko tugira ubusabane mu buryo buhoraho. Turi mu gihe kitatworoheye, aho duhura n'ibibazo n'ingorane. Ndimo ndavuga ahangaha ku bana b'Imana, kuba bamaze gukizwa, bikadusunikira muko Imana yatubera ubuhungiro bw'akanya gatoya, ntitubere ubuturo. Ariko guhindura Imana ubuhungiro mu gihe cy'akanya gatoya ntago biha umuntu ubuzima butsinda mu buryo buhoraho, ntago biha umuntu ubuzima bufite akakiza karyoshye mu buryo buhoraho. Biratworohera guhungira ku Mana iyo tugize ikibazo, nayo ni intambwe nziza yo gushima, kuko hari n'abagira ikibazo ntibahungire ku Mana. Ariko twebwe abakijijwe turi mu isezerano rishya, ntabwo twagombye kugira ubwo buzima bwo kubana n'Imana mu buryo bw'ubuhungiro gusa, twagombye kugira ubuzima bwo kubana n'Imana mu buryo bw'ubuturo, mu buryo buhoraho. Imana yacu itugire neza. Tubona mu ijambo ry'Imana mu kubara ibice 35 kuva ku murongo wa 9 kumanuka hepfo gatoya, tubona Imana yarasabye Mose kubaka imidugudu y'ubuhungiro. Nuvuga ngo umuntu wabaga yishe umuntu atabishaka yajyaga guhungira muri uwo mudugudu, yageramo aho hantu hubatse ayo mazu, yahungiramo wa wundi wari umukurikiranye aje guhorera mwene wabo, ntagira icyo amutwara. Yitwaga imidugudu y'ubuhungiro. Navuga ko cyari nk'igishushanyo kigaragaza kuzagira ubuhungiro buhoraho mu Mana. Twasomye aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani, muzitoranirize imidugudu y'ubuhungiro, kugira ngo gatozi wishe umuntu atabyitumye, umuntu wishe umuntu atabishaka ayihungiremo. Iyo mudugudu ibabere ubuhungiro bwo guhunga umuhozi cyangwa se uje kwihorera ku muntu wamugiriye nabi, kugira ngo gatozi adapfa adahagaze imbere y'iteraniro gucibwa urubanza. Nuvuga ngo hari ahantu umuntu iyo yahageze yabaga yamaze gukira, wabaga amukurikiranye ntiyabaga kimukurikiranye, wabaga uje kumuhora wenda kuri mugenzi we cyangwa kuri mwene wabo yishe, yabaga atakimugiriye nabi kuko yabaga yageze muri uwo mudugudu w'ubuhungiro. Ibi nanone tubona muri Zaburi nyinshi, yaba iza Mose cyangwa iz'abandi, bavuga ngo Uwiteka n'ubuhungiro bwanjye. Nko muri Zaburi 91 umurongo wa 2 haravuga ngo ndabwira Uwiteka nti, urubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. Ibi bintu byo ko Uwiteka yatubera ubuhungiro, yatubera igihome, ntabwo ari bibi, ni byiza, ariko twebwe twagombye kurenga urwo rwego rwo guhungira mu Uwiteka ari uko hari ikintu kitwirukankanye, ari uko hari ikibazo runaka dufite mu gihe runaka. Iyo bimeze gutyo, iyo busabane duhuriyeho n'Imana bumeze gutyo, atubereye ubuhungiro gusa, tumuhungiraho iyo hari ikintu twirukansa, tumuhungiraho iyo hari ikitubujije amahoro. Ariko amahoro yasa nkagarutse, cya kindi kitwirukansa twasa nk'abagikize, tukongera tugasohoka muri ubwo buhungiro. Imana yacu rero itugirire neza. Icyo Imana yifuza nuko wowe Uwiteka yakubera ubuturo, ahantu uba mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Igihiga rero ubuzima bwawe ntabwo ari cya kindi cyamaze kuba ikibazo urebesha amaso. Mwibuke ko ibi bibazo bitugeraho mu buryo bufatika, yaba kurwara cyangwa se kurwaza, gupfusha, kugira ibyago n'izindi ngorane nyinshi zibabaza ubuzima bwacu, ntabwo ari ikibazo gitangira ako kanya cyagiye tukibonye. Cyagiye tukibonye kiba kimaze igihe kinini gitegurwa, navuga ngo mu buryo bwo mu mwuka, kihishwe amaso yacu. Niyo mpamvu rero iyo tubanye n'Imana mu buryo bwo kuyihungiraho gusa, tuyihungiraho ikibazo cyamaze kuba. Ariko Imana yaduhindukiye ubuturo, twiturirayo ikatubera ubuturo kandi n'ubuhungiro mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Iyo tubonye ijambo ry'Imana riri muri Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 8 haravuga ngo mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka wo aconshomera. Uyu murongo uratwereka ko Satani ahora azenguruka iruhande rwacu, iruhande rw'abana b'Imana, ahora azenguruka agira ngo arebe
igihe azabonera icyuho mu buzima bwawe akaguteza ikibazo noneho kikagaragara. Ariko muri icyo gihe azenguruka ikibazo gishobora kuba yatangiye kukirema utari wakibona. Niyo mpamvu ari byiza ko Imana tutayiganaho duhunga gusa, ahubwo yatubera ubuturo mu buryo buhoraho. Uyu murongo uratwereka ko Satani we adahwema, ntabwo arekeraho, ahora azenguruka ngo ashaka ko yaconshomera. Guconshomera ni ukumira bunguri, ni ukumira ikintu ukakizimanganya mu buryo bwa burundu. Rero cya gihe wabonye ikibazo cyagaragaye, sibwo umwanzi aba yatangiye kugushakisha, aba amaze igihe kinini agushakisha, ahubwo nuko ari wenda aribwo cyo gihe kiba cyagaragaye. Rero iyo ugiye muri bwa buhungiro bumeze nk'awa mudugudu, iyo ugiye gushaka Imana muri bwa buryo bwo kuyihungira ariko ikibazo cyabaye, ntabwo uzagira ubutsinzi mu buryo buhoraho. Imana yagutabara kuko ni umugizi wa neza, uko wayihungiyeho yakugirira neza muri ako kanya, n'icyo kibazo yakigukiza. Ariko cyagiye se ikibazo noneho kitari cyagaragara, iyo udashatse Imana, iyo utabanye n'Imana mu buryo buhoraho, igihe kizagira ikibazo cyongera kigaruke, kubera ko umwanzi wacu aratuzenguruka iteka ashaka ngo wowe yaconshomera, ashaka ko yamira, ashaka ko yabuza amahoro. Mwibuke ko aricyo cyamuzanye. Ariko Imana yatubereye ubuturo, tuyihungiramo mu buryo buhoraho, kandi umwanzi Satani akatubura, bikaduhesha ubuzima butsinda mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Ni ngombwa rero ko Imana yawe ikubera ubuturo, hataba ahantu hungira iyo amadeni aje yirukanka, hataba ahantu hungira iyo wagize ikibazo mu rugo rwawe, hataba ahantu hungira gusa iyo uhuye n'ingorane runaka, haba ahantu hungira ariko ukanagumayo, ubuzima bwawe bugatura mu Mana mu buryo buhoraho, ugasabana n'Imana mu buryo buhoraho. Nibwo uzagira ubuzima bwa Gikristo butsinda, bwuzuye amahoro adashira, bwuzuye umunezero uhoraho. Imana yacu itugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana tubona muri Yohana ibice 15 kuva ku murongo wa 4. Ni inama Yesu yatugiriye, kandi mbona ari inama zaduhesha gutsinda mu buryo buhoraho. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 15 dore ku murongo waho wa 4. Haravuga ngo 15 Yohana ngo mugume muri nge nanjye ngume muri mwe, kuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri nge. Ninjye muzabibu namwe muri amashami, uguma muri nge nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya. Imana yacu itugirire neza. Aya magambo ni inama Yesu yatugiriye. Uyu murongo wa 4 watubwiye ngo nituguma muri we nawe akaguma muri twe, nibwo twebwe nk'amashami tubasha kwera imbuto mu buryo buhoraho. Ibi ngibi biratwereka ko twebwe ubwacu tutakwihaza tudashingiye ku Mana. Ku murongo wa 5 nanone hatwibutsa ko turi amashami y'ishami ngo litagumye ku giti ubwaryo riruma. Nuvuga ngo igihe cyose ishami litandukanyijwe n'igiti riruma. Ku murongo wa 6 tuvuga ngo utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye. Arongera akatwibutsa no ku murongo wa 5 ngo ntacyo mubasha gukora mutamfite. Nuvuga ngo igihe ubuzima bwanjye butagumanye n'Imana, budasabanye n'Imana mu buryo buhoraho, buruma nk'iri shami ryaciwe ku giti. Bishobora kutagaragara inyuma, ngakomeza kugira ubuhehere cyangwa se gutoha kw'igihe gitoya. Ni nka kwa kundi gutema ishami uyu mugoroba, uritemye iri joro ntabwo bucya mu gitondo ryumye, ariko uko iminsi igenda niko rigenda rirushaho kuma. Niko ubuzima bwacu uko bugiye kure y'Imana ariko bugenda burushaho kumagara. Duhembuka ryari iyo ubuzima bwacu bufashe kuri cya giti, aribwo wabusabane duhorana n'Imana. Iyo tutiyomoye kuri Kristo, iyo tutitandukanyije n'ubusabane dufitanye n'Imana, nibwo ubuzima bwacu bushobora gutoha. Ni ukuvuga ngo rero nshobora kuma nkamara iminsi ndimo ngenda numagara ntabimenye, kubera ko ngifite kakano gakene narakuye ku Mana. Ariko igihe kiragera umuntu akumagara burundu, ubuzima bwa Gikristo bukamubihira, imbaraga z'icyaha zikongera zikaba hejuru y'ubuzima bwe, akashobora gusubira no mu bintu yari yararetse. Nubwo tutarajya no mu cyaha, no kuba kure y'Imana ubwabyo nabyo biba bitubereye ikibazo. Amahoro agenda ashira, umunezero ukagenda ushira, ntitubashe gukomeza kuryoherwa mu rugendo rwacu rwa Gikristo. Imana yacu rero itugirire neza. Iyo dusomye nanone muri Yohana ibice 10 umurongo wa 9 hatwereka ko kuba muri Yesu ari ahantu. Umurongo wa 9 muri Yohana ibice 10 haratubwira ngo ni ingerembo, umuntu niyinjira muri nge azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Ni ukuvuga ngo Yesu aratubwira ngo ni irembo, umuntu niyinjira muri we azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Ni ukuvuga ngo muri Yesu ni nk'ahantu, it's a place. Ni ukuvuga ngo ni ahantu ushobora kuba ukagumamo. Yatubereye irembo ariko tubera n'ahantu, kandi aravuga ngo aho hantu harimo urwuri. Urwuri rugereranywa no guhembuka n'ibintu bitoshye n'ibintu biguwe neza. Iyo twinjiye rero aho hantu muri Yesu tukagumamo, nibwo ubuzima bwacu bushobora guhembuka mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Iyo rero Yesu atugiriye iyi nama, biba bigaragara ko hanze ye nta rwuri ruhari, hanze ye nta guhembuka mu buryo buhoraho guhari. Uku guhembuka mvuga ntago ari ukugira amafaranga, ntago
ari ugusubizwa kwa bya bindi byose dutegereje, oya ni ukugira ubuzima buguwe neza mu Mana. Kuko iyo umuntu atari mu Mana mu by'ukuri agira kugubwa neza kw'agace cyangwa se kw'akanya gatoya, cyangwa se sinakugubwa neza guturutse mu imbere. Ibyo by'ako kanya bishobora kumuryohera inyuma, ariko kugubwa neza na ya mahoro nyayo aturuka ku Mana ntabwo biboneka kereka muri Yesu gusa. Kuko Yesu yaravuze ngo niwe rembo, kandi umuntu niyinjira muri we azabona urwuri. Ndakubwira ngo uyu munsi Imana ikubere ubuturo, ahantu uguma iteka, ugirane n'Imana ubusabane mu buryo buhoraho. Ibi ngibi birashoboka turi mu buzima busanzwe, dufite inshingano zisanzwe, dukora ibyo dusabwa gukora. Birashoboka ko umuntu yabasha kubana n'Imana mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Iki gihe duhagazemo ni igihe cy'umuruho, niba ariko navuga, kirimo stress nyinshi, kirimo umunaniro mwinshi, kirimo kubura umwanya, kirimo kwirukanka no gusiganwa. Ni ku isi imeze, kandi ntabwo bivuga ngo umwana w'Imana kuko yakijijwe ari butandukanywe n'iyo si. Mwibuke ko na Yesu yaradusabiye ngo ntabwo mbasabira ko ubakura mu isi, ahubwo barinde umubi. Ni ukuvuga ngo iyo si yirukanka irimo igitutu cy'umwanzi, irimo igitutu cy'iterambere, irimo stress, irimo gushakisha imibereho, twese itugeraho kimwe. Ariko kugira ngo tubashe kubitsinda, tutabaye stress, tutarwaye ibirwara bizanwa n'igitutu, tutabuza amahoro, tugumanye igitwenge cyacu, tugumanye amahoro yacu, ikintu cyadushoboza kubitsinda nta handi ni ukugirana n'Imana ubusabane buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Umwanya wawe rero wo kubana n'Imana ukwiriye kuba priorite. Umwanya wawe wo kubana n'Imana ukwiriye kuba ikintu cy'ingenzi. Ngira icyambere, nubwo turi muri iyi si isiganwa, dukeneye kugira amaronko agwiriye, dukeneye gusohoza inshingano nyinshi dufite, dukeneye gukemura ibibazo byinshi, dukeneye kwiteza imbere no kuzamuka umunsi ku wundi kurenga aho twari duhagaze. Wibuke ko ikintu kizabigushoboza kugira ngo ubikore mu buryo buhoraho kandi bitagutesheje umutwe, bitakubujije amahoro, no kubanza kugirana n'Imana umwanya uhagije. Kuri buri muntu byahinduka. Ushobora kuba kubana n'Imana, kugirana umwanya wo gusenga wowe n'Imana ku giti cyawe, bishobora kukubera mu ijoro, undi bikakumubera mu gitondo, undi bikamubera mu gicuku, biterwa n'umuntu. Ariko icyo nakubwira, fata umwanya wo kubana n'Imana igihe amatelefone ataraba menshi, igihe bya bibazo byinshi bitaraba byinshi, kugira ngo ugire umwanya wo kwihembura ku giti cyawe. Natanga urugero nk'uko aya madevisi dukoresha cyangwa se amatelefone dukoresha, turayakoresha igihe cyagera agashiramo umuriro, tugakenera kongera kuyacomeka kugira ngo yongere asubizwemo imbaraga. Umwana w'Imana utagize umwanya wo kubana n'Imana ku giti cye, imbaraga zigenda zimushiramo, ameze nk'iyo telefone igenda itakaza umuriro. Telefone ushobora kuba uyifite ariko yashizemo umuriro, ntibashe kongera gukora ibyo yari isanzwe ikora. Ni ukuvuga ngo hari option amwe itakaza kubera ko yashizemo umuriro. Niko natwe tumeze muri uru rugendo. Nukomeza gukora, winjira mu nshingano nyinshi, ariko utagira umwanya wo kongera kwihembura, tutagira umwanya wo kongera kubana n'Imana, tugera igihe bimwe twari dushoboye gukora ntitube tukibashije gukora, urugendo rw'agakiza rukatubihira. Reka uyu munsi ubusabane bwawe n'Imana bukubere ubuhoraho, bwe kuba hahantu hungira igihe ibintu byakuzonze, byakunaniye, byakubanye byinshi. Nibikubera uburyo buhoraho, ntabwo uzagera igihe ibintu bikurenga, oya uzaba ufite imbaraga zo kubijera, uzaba ufite imbaraga zo kubibasha mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Gusenga kudufasha nifuza kuvugaho, ntabwo ari kwa gusenga munyumve neza, ntabwo mvuga ko gusenga iminsi 3 cyangwa 7 cyangwa 40 cyangwa iki ari bibi, ariko gusenga kudufasha muri uru rugendo n'imyaka ufite uzamara hano ku isi, ni kwa gusenga tugira mu buryo buhoraho. Icyo amasengesho nshobora gukora, ngiye ku ruhande nkoza amasengesho y'iminsi 3, nkoza amasengesho y'iminsi 7 mvuye mu bantu, nkoza amasengesho y'iminsi 40 ndiherereye. Icyo byagombye kumfasha ni uguhembura bwa buzima bwanjye bwo mu mwuka, ni uguhembura kwa buryo mbwana n'Imana, ni uburyo bw'umwihariko n'akarusho nashyizeho kugira ngo noneho mbashe kubana n'Imana neza. Ariko sibyo bituma tugira ubuzima butsinda mu buryo buhoraho. Ikintu gituma tugira ubuzima butsinda mu buryo buhoraho ni bwa busabane bw'igihe cyose. Imana yacu itugirire neza. Aha rero ndavuga ko ikintu cyagukiza, ikintu cyakemura ikibazo cyawe mu buryo buhoraho, sari amasengesho gusa y'igihe gitoya cyangwa se ari amasengesho wishyiriraho y'iminsi 3, ari yareka aguhembure kugira ngo ugire ubuzima busabanye n'Imana mu buryo buhoraho. Imana yacu idushoboze kandi cyane. Aha ngaha navuga ko cya kibazo twabonye cyamaze kugaragara ku buzima bwacu, nkuko nigeze kubivuga mbere, ntago kiba kivutse uwo mwanya, ntago kiba gitangiye uwo mwanya mu buryo bwo mu mwuka. Kiba ari ikibazo cyagiye kiyubaka igihe kirekire, noneho hakaba hazagera kikakubasha cyangwa se kikakukwita hasi, reka bari kumvuga no mu buryo rero bwo kugitsinda.
nuko twiyubaka mu buryo bw'igihe kirekire. Ntabwo Imana dukwiye kwishaka kakanya ka tikitaka nk'uko umuntu acana itara kuvuga ngo Imana nje kugushaka noneho ngirira gutyo. Ishobora kubitugirira kuko ni umubyeyi, ni Imana nziza, ariko ibidukiza mu buryo burambye, ibidutabara mu buryo burambye, ni bwa busabane bw'igihe kirekire, ni wa mwanya uhoraho, ni bwa buzima bwa buri munsi bwo kubana n'Imana. Nkuko nari maze kuvuga, ikibazo cyangwa ingorane umwanzi Satani aduteza bigira igihe cyo kwiyubaka. Niko rero n'umwana w'Imana yagombye kugira igihe gihagije cyo kubaka ubusabane bwe n'Imana, cyo kubaka ubuzima bwe n'Imana. Hari ijambo ry'Imana riri muri Yuda umurongo wa 20. Yuda igira igice kimwe na rwandiko rubanziriza ibyahishuwe ku murongo waho wa 20. Haravuga ngo ariko mwebweho bakundwa mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka wera. Mwebwe bakundwa mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka wera. Aka kajambo nshaka kuvuga nakanga ko kwiyubaka. Cya kibazo kikugonze uyu munsi, cya kibazo kikugoye uyu munsi, ntabwo cyavutse umunsi, cyagiye kiyubaka ahatagaragara buhoro buhoro. Umwanzi yagiye atega imitego buhoro buhoro, kwa kundi azenguruka ashakisha uwaconshomera, yagiye abyubaka buhoro buhoro kugira ngo igihe nikigera azakubashe, azambashe. Niko rero natwe mu busabane bwacu n'Imana dukwiriye kuba abantu biyubaka buri munsi. Uko mfashe ibihe byo gusenga, uko mbyutse ngasabana n'Imana, uko ngenda mvugana n'Imana, ndi mu kazi, ndi mu buzima bwanjye bwa buri munsi, uko nsoma ijambo ry'Imana, uko ninjira mu nzu y'Imana, kurya niko mba ndimo kwiyubaka. Kandi kira nicyo kigira umumaro mu buzima bwa Gikristo mu buryo buhoro, kuruta rya sengesho ry'akanya gato y'umuntu akora ariko ikibazo cyamaze kuvuka. Nagira ngo rero ngukomeze wowe mwana w'Imana watangiye urugendo rwa Gikristo, urimo ushaka Imana, ushaka ubutabazi bw'Imana mu buryo butandukanye, ushaka ko Imana igutabara, ikwiyereka mu buryo butandukanye. Ni byiza wateye intambwe, ariko wibuke ko uko izo ngorane zagize igihe cyo kwiyubaka, niko nawe ukwiriye kwiyubaka mu busabane ufitanye n'Imana, kugeza igihe uhinduka umuntu ushyitse, ufite imbaraga zo kunesha iyo ngorane. Ijambo ry'Imana muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 4 haravuga ngo tureke kwihangana gusohoze umurimo wako, tubone gutungana rwose, dushyitse tutabuzeho na gato. Gushyika kwacu ariko dusoma ahangaha, kuba abantu bashyitse mu busabane bafitanye n'Imana, kuba abantu bashyitse mu mbaraga z'umwuka, nibyo bizadushoboza gutsinda ikibazo n'ingorane umwanzi Satani aduteza mu buryo buhoraho. Kuba umuntu ushyitse mu by'Imana nibyo bizanshoboza nanone kugira ubuzima bwa Gikristo bunejeje, kugira ubuzima bwa Gikristo burimo imbaraga mu buryo buhoraho. Imana yacu itugirire neza. Ndifuza rero gusaba abana b'Imana batangiye urugendo rwo kwegera Imana no kwishaka no gukiranuka no guhinduka mu buryo butandukanye, ko bahinduka abantu bihanganye. Kuko rimwe na rimwe gusenyuka ko icyumwanzi Satani aba yaramaze kubaka mu buzima bwawe, ko ikibazo yaramaze guteza, kurongera kugafata igihe. Uko urimo wiyubaka mu byo kwizera byera cyane, uko urimo ugenda uhinduka umuntu ushyitse, niko uzagenda ugira imbaraga ukasenya ibyo ngibyo Satani aba yaramaze kubaka mu buzima bwawe. Imana yacu rero itugirire neza. Nturambirwe kubana n'Imana, nturambirwe bwa busabane ufitanye n'Imana, ntiwumve iyo bidakoretse ako kanya ko wahombye. Oya, hari ikintu kinini uba wiyubatsemo mu byo kwizera muri wowe, kandi icyo kintu wiyubatsemo nicyo kiguhesha imbaraga muri urugendo rwa Gikristo. Imana yacu itugirire neza. Ndifuza gusoza nkwibutsa ko Imana utakwiriye guhisanga nk'ahari ubuhungiro bwa rimwe na rimwe, ahubwo Imana ikubere ubuturo mu buryo buhoraho. Hari ijambo ry'Imana tubona muri Zaburi ya 92 umurongo wa 14 na 15 haravuga ngo ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka, nuvuga ngo bagumyemo, abo batewe mu rugo rw'Uwiteka ngo bazashishira mu bikari by'Imana yacu, bazagumya kwera no mu busaza bazagira amakakama menshi n'itoto. Nuvuga ngo n'abantu batewe mu rugo rw'Uwiteka, n'abantu bagumanye n'Imana bwa busabane buhoraho. Mwibuke ko aricyo twavugaga, ubusabane mu buryo buhoraho. Kubugira nibyo bizaduhesha gutsinda muri ubuzima bwa Gikristo igihe kirekire, imyaka yose dufite hano ku isi, tukaba turi abantu batsinda, badafatwa n'icyaha, badafatwa n'ibyo Satani yateje mu buzima bwacu, igitutu cy'iyisi kitabasha gufata, barinda umunezero wabo n'amahoro yabo no kugubwa neza bafite muri Kristo, no guterwa mu Mana. Mwibuke ko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo muri Yesu ni ahantu, ngo muzinjira muri njyewe, ndirembo muzinjira muri njyewe, kandi mugera muri njyewe muzabona urwuri. Iyo umuntu yongeye agasohokamo, iyo umuntu yabaye nka rya shami ritemwe ritandukanyijwe n'igiti, ntabwo byashoboka ko yagira ubuzima bw'Imana butsinda, ntabwo byashoboka ko yaba mu buzima bwuzuye Imana itwifuriza. Umwami Imana abagire neza, agukomeze. Wibuke ko kakanya umaranye n'Imana katari akanya gapfuye ubusa, kakanya umaze mu ijambo ry'Imana ntabwo ari akanya gapfuye ubusa, kakanya uri mu materaniro yera ahantu bavuga ijambo ry'Imana bembera imbaraga z'umwuka wera, ntabwo ari akanya gapfuye ubusa. Urimo kwiyubaka mu muntu wawe wamwe imbere. Umuntu wubakitse rero niwo Satani atabasha. Reka Imana we kubana nayo nk'ubuhungiro gusa, ahubwo ikubere ubuturo. Ushobora
no kutabona icyo kibazo wasengeraga gikemutse gutya pafu, ariko kikazakemuka mu buryo bwa burundu kubera ko wamaze kubakika, wahindutse umuntu ushyitse ufite imbaraga z'umwuka. Muri kwa kuntu utindana n'Imana, ikibazo ntuzamenye n'igihe cyagendeye, ntuzamenye n'igihe cyarangiriye, ingorane ntuzamenye n'igihe yagendeye, ntuzamenye n'igihe warangiriye. Kandi iyo uhawe izo mbaraga, uhawe imbaraga mu buryo buhoraho. Reka nongere nkwibutse kugira ngo tubane n'Imana mu buryo buhoraho. Ubusabane bwawe n'Imana ntagire ikintu na kimwe kibusimbura, ntagire ikintu kikubuza kubana n'Imana mu buryo buhoraho. Uyihungireho ariko kandi ikubere ubuturo. We kuba umuntu uhura nayo muri cya gihe byakomeye, ubika ko igihe bitarakomera ngo bimenye n'ubundi biba birimo kwiyubaka. Nawe rero ukwiye kwiyubaka mu busabane bwawe n'Imana mu buryo buhoraho. Umwami Yesu abagire neza, imbaraga z'Umwuka Wera zigushyigikire kandi zigukomeze. Tujye gusenga Imana ngusaba kugira ngo muri aya magambo imbaraga z'Umwuka Wera zikumanukire, zigushoboze kwinjira mu busabane mu buryo buhoraho. Nakubwiye ngo birashoboka umuntu ari mu nshingano zisanzwe, birashoboka umuntu akora imirimo isanzwe ya buri munsi. Wasabana n'Imana uri umubyeyi, wasabana n'Imana uri umukozi ufite inshingano nyinshi, uyoboye ibigo bikomeye, ufite ibintu byinshi ushinzwe, wagira ubusabane n'Imana mu buryo buhoraho. Umwuka Wera abana natwe, ntabwo ari ahantu ibunaka tumusanga, abana natwe kugira ngo adushoboze, ariko wibuke ko ukeneye za mbaraga ziri bugushoboze. Nucibwa ugatandukanywa n'Imana, uzamera nka rya shami ryumye, uzatohaho igihe gitoya, ariko igihe nikigera wumve ubuzima bwa Gikristo bukubishyire, usigare ukora iby'inyuma gusa, ariko wabihiwe mu rugendo rwawe. Imana yacu ikugire neza, wibuke ko ubusabane buhoraho nta kintu cyabusimbura. Data atubere ubuhungiro, ariko kandi atubere cyane cyane ubuturo. Niryo banga ryo guhorana igitwenge mu Mana, niryo banga ryo gutsinda mu rugendo. Umwami Yesu abagirire neza. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu nguhaye icyubahiro, ndagushimira ko dukunda, ndagushimira ko utwitayeho, ndagushimira ko watubereye koko ubuhungiro, ariko wifuza ko utatubera ubuhungiro gusa, ahubwo utubera ubuturo. Reka uyu munsi aho aya magambo agera mu bana bawe, twese twambikwe imbaraga zo kubana nawe mu buryo buhoraho. Reka ubusabane bwacu bwongere butohe, reka utari ugifite izo mbaraga, utari kiryohewe no gusenga, utari kiryohewe no kwiherana nawe gusa, reka uyu munsi yongere ahabwe imbaraga kugira ngo irya vide, kijya cyuho cyaje mu buzima bwe cyazanywe nuko yagiye kure yawe, cyongere gisibwe, yongere yumve kugubwa neza muri wowe, yongere ahembuke kandi ahabwe imbaraga z'igihe kirekire, ahabwe imbaraga z'igihe cy'iteka, kugira ngo imyaka afite hano mu isi nyagora ku ngoma azayirangize ari umutsinzi, azayirangize afite ubuzima bwuzuye, azayirangize yuzuye imbaraga. Ndagushima ko utwitayeho, ndagushima ko umugambi wawe ari ukutugirira neza. Nguhaye icyubahiro Yesu, urakoze ko waduhindukiye irembo kugira ngo twinjire muri urwo rwuri. Reka bakumenye bose uyu munsi bature muri urwo rwuri, ahantu bahembutse mu buryo buhoraho. Urakoze Papa, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Yesu abaho umugisha, abagire neza, akwinjize mu busabane buhoraho. Yego yakubera ubuhungiro kuri icyo kibazo niyo ngorane ufite uyu munsi, ariko icyo yifuza nuko utamuhungiraho uyu munsi gusa, ahubwo yakubera ubuturo. Kuko nakubera ubuturo ntibizagusaba kongera guhunga wirukanka, ahubwo uzatura aho hantu hari urwuri n'amahoro adashira. Umwami Yesu abagirire neza. Murakoze.